twabyara umwana cyaje cyagera cyo kwangiye kwita umwana nabonana n'umudamu intanga ikabirinji umuntu umuturage muhinzi kagira ikibazo kandi nariyemeje nk'umujyanama w'ubuzima ngo sinza arenza abana batatu ngira ikibazo ngiye kubona mbona bageze ku bana batanu twafashe umwanzuro rero woroshye vuba ngo tubikoreshe uburyo bwo kuboneza urubyaro bw'umugabo twanejejwe n'uko dukora imibonano ishimishije mbere na hambere nshimishwe na bagenzi bacu bahagaze imbere yacu imbone nkubone batuguruka mbabereye uriya mugore nari ufite ubwoba kandi utubwira ati wenyine umwana yarangije kwagaho gakeya ariko yatubwiye kugendanira nta kibazo ubwo uko tubaga umunsi umugabo wenda nk'imibonano ikorwa nyuma y'amezi nk'ane cyangwa atanu ugafata igihe kirekire none twabonye iminsi ari mike cyane mu by'ukuri nanjye nabyumvaga nk'amateka ariko ndabyiboneye mbona biranshimishije kuko ijya kurisha ihera ku rugo ubu ndahera mu rugo rwanjye nanjye umugabo uzajya muri iyi gahunda azaba yerekanye ko akunze umugore we kuko nabonye twebwe nta kibazo dufite numvise jyewe numvise kugira ngo ukunde umugore wawe ni uko wajya muri iyi gahunda uri umugabo kugira ngo ubashe kumuruhura agire imbaraga yo gukorera urugo rwe natwe twese tugende neza kuko twabibonye ko nta kibazo kirimo murakoze nanjye gahunda nayigiye ngiye kumara imyaka irenga umunani ntacyo byantwaye igare nagiyeho nubwo bavuga igare nagiyeho nditahaho ni poste de sante ya cyakabiri ndigera aho ngera mu rugo ubu rero rwose abagabo b'iwacu ngewe babuze ahantu nabayobora nko mu cyakabiri bazaga kuri randevu bakongera kugenda nta munsi w'ubushingiro uhari ariko ngewe ndiramutse habonetse uwo munsi mu murongo najya nshorera murakoze kandi inama nagira umutware wanjye ni ikigendanye n'iriya gahunda yo kuboneza urubyaro ku buryo burambye ku mugabo ndamugira inama nk'umuntu wabibonye by'imvaho nkurikije amakuru nabonye n'uwabikorewe icya mbere tuvanyemo ngiye ku ruhare rwacu nk'umuyobozi w'ikigo nderabuzima icya mbere tubonye ko rwongera gushyiramo imbaraga mu gukangurira abagabo mu kuboneza urubyaro kujyamo uruhare cyane ikindi cya kabiri ni uburyo bwo kubashishikariza kubukoresha bumva ko nta ngaruka bufite